gatubaho ikaze kongera no kubasuhuza abakunzi ba Kigali Voice TV ndetse na Kakisa 27 TV twahuje umurongo birumvikana nibisanzwe mu gusangira makuru nta mpamvu yo kudahuza imbaraga no kwiyegeranya imbere yanyu mwamaze kubona ko bwana David Jean Marshall yamaze kuhagera kugira ngo turusheho kuganira mu buryo bwagutse kubera ko ari ikiganiro kiza gukoreshwa kuri izo chaîne zombi mu rwego rwo guhuza ingufu nizera ko mukomeje kumererwa neza abakurikira Kakisa 27 TV n'abakurikira Kigali Voice TV mwese mumeze neza hirya no hino muherereye je nitwa Derek Mugabo Marshall waramutse neza kandi wiriwe amahoro na mahoro masa ndumva nanduruburizirimo mutwa wanje nanduruburizirimo nacyo okay ni naho tugiye guhera reka twiganire ku makuru arimo kuvugwa mu Rwanda no mu karere ariko by'umwihariko turaza kwita cyane ku makuru ahuza u Rwanda n'akarere ubwo birumvikana nituvuga amakuru ahuza u Rwanda n'akarere ntabwo twabura kureba kuri mu Burundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko reka duhere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu Rwanda ku itariki ya 26 ibinyamakuru byose byo mu Rwanda ndetse n'imahanga byanditse amakuru avuga yuko abakuri ububanyi n'amahanga ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda bemeje inyandiko y'iby'inzobere zashyizeho zumvikana ku bigomba gukorwa ku mugambi w'amahoro hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda nk'uko ibyitangazamakuru byo mu gihugu cyangwa byabitangaje icyo gihe iyo nyandiko rero yari izwi nka expert report on the concept of operations cyangwa se CONOPOS ikaba yaremejwe mu biganiro byo kuwa mbere hagati ya ministri Olivier Nduhungirehe ndetse na ministri Thérèse Kayikwamba bahujwe na mugenzi wabo Tete Antonio w'igihugu cyangora ibyo nta makuru rero byo muri Angola byitwa Agopo bikaba byaravuze ko ngo Angola mu kwemeza iriya nyandiko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda byemeje igikoresho cyo gufasha kugera ku mahoro impande z'u Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntacyo zigeze zitangaza mu bihe byavuga ariko ku munsi w'ejo nabonye randi makuru aricyo yavuze mbere ariko byatangajwe ko iyi nyandiko ikubiyemo uburyo burambuye ibigomba gukorwa ku ngingo ebyiri z'ingenzi bivugwa ko umuhuza ariwe Angola yahaye impande zombi kugira ngo haboneke amahoro izo ngingo ebyiri nyine zikaba ari iya mbere kurandura umutwe FDLR urwanya leta y'u Rwanda iya kabiri n'u Rwanda kureka ingamba zarwo z'ubwirinzi kugira ngo ku ngingo ya mbere u Rwanda rushinga leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukorana n'umutwe wa FDLR rukavuga ko uteye inkeke ubusugire bw'umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ku ngingo ya kabiri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinja u Rwanda cyangwa ishinja leta y'u Rwanda gufasha umutwe wa M23 ndetse iyo ngingo abategetsi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo bayisobanura bavuga ko u Rwanda kuvana abasirikare barwo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aribwo buryo bwonyine bukwiye mu gushaka amahoro muri iyi ngingo ikindi ubutegetsi bw'ibihugu byombi buhakana ibyo bushinzwa nubwo byagaragaye cyangwa se nubwo byagiye byemezwa n'inzobere za Roni inshuro zirenze imwe ko ibyo bushinzanya ku mpande zombi bihari inaho tugiye guhera ku mugoroba wo ku wa mbere nyine nibwo aya makuru yagaragaye ariko turaza kwita kuri izi ngingo ubundi ukibona yuko bashyize umukono ku masezerano wahise wumvise ni iki kuri ingingo cyane cyane y'amahoro icya mbere cyo kugira ngo wenda udukurikiye abyumve neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi nuko birasa n'ibyo uvuze ariko harimo icyo tugomba gushyiraho umucyo nta icyashyizweho umukono ni intambwe yijyanye nuko ibikorwa nuko ibyumvikano bizashyirwa mu bikorwa uko operations zizagenda ubwo haba harimo timing haba harimo ibikoresho bizakoreshwa buri kimwe cyose ntabwo ari final ntabwo ari amasezerano bari bageraho ahubwo ni ariko icyo yo ni ntambwe ikomeye nanone kuko niba abantu bavuga bati mufite FDLR igomba kuraswa ese nanjye mufite ingamba z'ubwirinzi mugomba gukuraho mu Rwanda ubundi ugiye kureba aho haba hibagiwe n'ikintu kimwe ndimugarukeho anke ibindi byo byaba ari sawa icyo kibazo gihondaza kugira ko mu kanya rero ni ntambwe yatewe ntabwo ari amasezerano ya final yasinywe ngira ngo ari amasezerano ya final nabayeho ntabwo ari byo bigena za protocol ariko yabana abandi bantu bakomeye baneza na ministre kuko bari yabo basa nk'abakiri ku rwego technique nubwo ubona aba ministre banyina mahanga ariko naba technicien nabo uko byagenda kose ndibira kurwana ariko ngo bitagira ku masezerano ngo ejo barurenza buremo
cyangwa se abayobozi n'ibyo bihugu byombi birimo mu kuganira. So icyo rero tugishyize ku ruhande, icyo nabonye kuri iyo plan d'action yo gusenya FDL cyangwa se gukuraho ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda, nuko ndimo kubona muri kuganira ku Rwanda barimo ibihugu byombi n'abahuza byose barimo kwihutira kumera nk'abashaka kujya kugasongera kuri rooftop inzu, urumva? Ariko birengagije ikigize iyo nzu, ikiyubatse n'icyo yubatseho. Ni ukuvuga ngo barimo bashaka kujya ku musozo batabanje kureba umusingi wubatse n'igihimba cy'inzu ngo niba ariko cyitwa igiseyi, urumva? Nk'umuntu ndetse no kujya hejuru kugira umuntu wakujyana muri Manhattan ground zero akavuga turira the trade center, ariko wenda yubatswe n'ibikenyeri, wowe washimishijwe no kubona ari ndende imeze neza isa neza muri New York, ariko utazi yuko bikamera nka bya bindi wa mugane bajya baca uretse ko tukaba feministe tudakunda imigani nk'iyo ngiyo yo kuvuga ngo umukobwa ngo mwiza w'uburangagire ubwami ngo ariko ubwenge rwo buzabubesha. So aya masezerano nayo ajya kumera nk'uwo mukobwa, ni amasezerano ashobora kuba afite uburanga kandi ananyotewe gukurikije intambara iri muri Eastern Congo, ariko uburambe bwayo urumva effectiveness yayo yaturuka ku biyagize n'uko yizwe n'uko yahagurutse. Uko yizwe hari ikibazo kirimo se wubonamo na aho usibye kujya ugasongera mu musinyi no kuzamuka. Ikibazo kirimo gikomeye cyane, kubera yuko barimo kuvuga ngo bazasenya FDLR, ngo FDLR izasenyuka by'ukuri, FDLR izasenyuka itabanje kwitandukanya nabo bagize. Ese reka nkubaze buri uretse ko umugari ntacyo watumara muri diplomasi, wase uri umusenyi umuryango ariko ntibikabe, wawusenya utabanje kuwutandukanya umuryango wabanza kutwandukanya, hatabanje kuba divorce hagati ya FDL na FARDC, sibyo? Ndakuvuga ngo muyandi magambo abantu bakirarana, sibyo? Bakirirwa bakirira muri mesi zimwe, bakigenda muri mifaro bimwe, bagikoresha logistic, sibyo? Ntabwo ibyo bintu kuvuga ngo zikurasa abantu bishoboka. Ubwo uri muri ako ingingo ya mbere uvuga kurandura umutwe wa FDL, iyo niyo nshaka kuvugaho. Ntabwo ibyo kubanza kuba desolidarisation, kwitandukanya kwa FDL na FARDC, urumva? Naho gutandukanywa ugatandukanywa igisabo na cya gisimba cyakizingiyeho ngo utagihungabanyije kandi utari bugikoreho cya gisimba, noneho karavuga ngo babyikorere. Yego, wenda wavuga ngo u Rwanda ruzinjira muri operasiyo Winever, ntabwo tubizi, ariko hari ahantu hari hakwiye yuko mbibona nsimbukira nihuta ni ukuvuga no gutaruka, hari hanakwiye no kuvuga ngo FARDC ngo ni nayo ipanga plan d'action yo kurasa mucuti wayo. So iyo plan d'action u Rwanda rwo ruyizera gute cyangwa umuhuza yizera gute, kereka itanzwe n'undi, urumva? Ariko hariya ntabwo hari FARDC, hari abanyapolitiki. Oya, ndavuga ibyo bigagaho nijya abagisipati bavuye hehe? Bavuye mu nzego za gisirikare na za gisivili z'ubutasi n'ikintu nk'ibyo ngibyo. Nabo kandi nk'uwakonga igihugu ahagarariye nicyo gifashe FDL, urumva? None se umuhuza yizeye gute yuko umubyeyi yakubiye ku umwana cyangwa umwana yakubiye ku umubyeyi kandi hagati yabo nta polemike bafitanye? Rega FDL na FDL hari uwemera ko hari icyapfa n'undi hagati yabo? Nibura ngo mvuga tundi yaranzonzo ndaranzonga baracyari inshuti, niko muri telegram tugize ko ariko hari telegram twabonye mu kwa munani mu kwa cyenda rwo telegram twabonye yisigaye cya Kongo yita FDL ngo ni force ami mu inshuti, igihe nyine aho igihe cyisigaye yari i New York muri ya nama ya UNGA bikavuga ngo umuyobozi ngo Omega ngo yarashweho ngo habeho gukurebana nabi ku FDL na FARDC. Nabwo Instagram yaje kangurira ingabo zirimo operasiyo muri Norukivu kubana neza no kugendana intambwe ku yindi na FDL, iyo telegram ntabwo yibonye? Yego. None se niba bamwitana inshuti, urumva? Bwacya bakamuhereza ntuze ngo ikundwa umwe azarasundi, ibyo ngibyo se bishoboka gute? Nimba nakubwira rero ngo ya nyubako imeze nk'ibatse ku musenyi, hari ikitwa violation of international law, yikize amategeko mpuzamahanga agenga imikoranire y'ibisirikare cyangwa se y'igisirikare n'ikindi, ntabwo agiye na FDL nk'igisirikare kiri legitimate cyangwa kiri cyemewe. Nurese uravuga iyo mikoranire keretse nibivuga ngo FDL ni igisirikare cya Congo ni FARDC, naho niba FDL igihari ihagaze ivuga iti twe turi FDL
hakaba hari igisekere kitwa FRDC kiri ku ruhande bisobanuye kitandukaniro rigaragara bamwe bitwa ko abandi bakitwa hanyuma se gisigaye hanyuma se mu gisekere bindi ntago abo division ya mbere special force ni ikira ntabwo ari division ari division ya FRDC ubwo cyuta icyo ngicyo nicyo nicyo abantu bakeneye kumenya FDL mu buryo bwa communication mu guhuza urugamba urumva kuko igisirikare nicyo nuko kimeze igisirikare ntabwo wabwira FDL ikoresha amakuru sayine yayo ukuntu bahamagara ku rugamba ngo FDL ikoresha ndi n'abantu bakorana nabikubwiye mu kanya mbigumana bashobora kuyabambura kuko na M23 ikoresha ibikoresho by'ingabo za FDL yabambuye ariko ntabwo baba bakoresha buryo ntabwo bakoresha itumanaho rimwe urumva ntabwo basangira sibyo ntabwo bavurirwa hamwe ntabwo wabwira ngo kajugunywe ya FDC igiye gutwara umwe mu ventura warashwe cyangwa mu ventura ajya gukereka bikozwe mu mategeko y'intambara uko amategeko y'intambara bivuga ni ukuvuga bariya bo FDL ni abantu basangiye operations nande na Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'abantu bajyanye ku makosi n'abantu bigishanya iyo bari kose FDL ibayeho aba FDC bajyagaho niba kose FDC yabayeho aba FDL bajyagamo muri komando mba bari kumwe urumva bahuje ibikorwa nukuvuga ngo ntabwo ari igisirikare kimwe ubwo kuri ahubwo FDL ni n'itsinda urumva ry'igisirikare cya Congo ntabwo wambwira ngo baratandukanye batandukanye bitwa bakoresha ibikoresho bimwe se batandukanye bitwa se kandi muri telegramu umuntu ateregaramu undi agashyiramo FDL ubwo kuri wowe uravuga yuko kurandura umutwa wa FDL ntabwo byakunda leta y'u Rwanda bitakunda ntabwo byakunda kubikozwe na leta ya Congo byakunda bikozwe n'undi urumva uwo ndi ari nde ubu ndabinde muri Swiss ya burumuntu ya isi ya burumuntu urandure FDL nubwo bayihereza u Rwanda cyangwa Ventura ya Rwanda ariko bararuhaye birananura ntabwo niro yihaye bikanga ntabwo bigeze kujya muri Congo shuri zirenze ukeka ko inshuro Rwanda rwagiye rujya muri Congo rwagiye rwesha wase n'ese FDL buri ureba kuri ariko yari meze muri niko yari meze mu myaka yashize FDL yagiye raswa ibi cyane bibi cyane ariko even na mu Ventura ku buryo ubu Rwanda na mu Ventura ugiye kumbaza niyo yasenye amashuri ya gisirikare FDL menshi za Paris n'ahandi za Tongo za Nyanza aho agiye urumva kumbwira ngo umuntu wa FDL nindi ahubwo se Kongo yazavuze ati rwose nta rwo ibyo tubirimo ikareba yuko FDL itaraswe umunsi FDL ntabwo yarashwe yarashwe bunagana irasa mu Kinigi urumva erega abantu bavuga FDL bakagira ngo FDL wayagira intagite tutagira intagite bakagira ngo nta FDL irakogwaho FDL imyaka 33 ishize yarahungabanye bikomeye ariko niko akwiye niko guhungabanywa urumva ufite igihugu gihita kikongeramo imbaraga kuko urumva nka FDL yari isigaye abasigaye nk'igihumbi mu myaka yigeze gushira ariko none ikongera igatenenga nyatura ikabima yinjiza nabo bazarenda n'iki byose kuko yageze hariya ihakura ubucuti barahabyarira bafite imiryango bafite ikindi kibintu nk'ibyo nk'imyaka 33 ari imyaka mikeya ni kuvuga ngo ni nko kunegeka za FDL kongera ikongera ikayisukira amata cyangwa amazi kugira ngo izanzamuke ariko by'ukuri FDL itaragiye igira kizanzamura ku ruhande rwa Congo FDL se ntiba yarangiye ahubwo hari n'umucyumva FDL hari n'ingingo ya kabiri iki iyi ngingo nyine iyo bagarukaho nanone muri aya masezerano bavuga yuko nibura u Rwanda nabwo rushobora gukuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho ubwo u Rwanda rugomba kureka ingamba zarwo z'ubwirinzi rwashyizeho iyo ubona kugerwaho kwayo bingana iki turabihuza ni na tweet cyangwa se igitekerezo ni igitekerezo umuyobozi atanga igitekerezo cyangwa ibyo bya umuyobozi arimo kazi n'ari bya Rwanda makuru bari yego okay ni naga kuvuga ibya Rwanda makuru yanditse ntabwo ari igitekerezo ni akazi yanditse aravuga ati amagambo y'urwango akoreshwa n'abayobozi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo akotinga uwi ministri w'ubutabera Constantin Mutamba avuga ati ibintu yavugiye ahantu ushobora no gutera akabuye uri mu Rwanda kakahagera kuri gereza ya Munzenzi ngira ngo igoma avuga ati amagambo y'urwango ameze kuri hafi y'umupaka w'u Rwanda niyo azatuma u Rwanda rudakuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho erega hari ikintu mutavuga hano ariko wansimbukije ujya na kure nashaka kureka ukuntu mu kuganira ku Rwanda na Congo nuko utashatse kubitindaho nyine nibyo nakubwiye ya rooftop baganira ku ngingo zitarimo ubona zitarimo icyakabaye cyita rusange impamvu ya buri kimwe cyose ngo bajye muri utwoze y'ikibazo bakaganira nk'abaganira ku bushoreshore aho tubazimbuka nushaka kurahagaruka ibyo u Rwanda ruvuga icyo abantu batakunze kubishyira hanze mfashe kubibonera ikinyarwanda bino bigumeze nk'ibeshyanya hanze hari igihugu cyabo kidafite ingamba z'ubwirinzi ariko ingamba z'ubwirinzi zidateje abandi ibyago nase kuki Congo itarimo gutaka ibindi bihugu ituranye nabyo ntituranye na Uganda ntituranye na
n'ibindi bihugu bya Congo Brazzaville bya Burundi bya Tanzania izo ngamba se kuki batazishyize Congo sitakibaye iki Congo ibindi takibaye iki erega no kwitakisha yo aho ya izo ngamba zo barisha izo ngamba z'ubwirinzi bavuga icyambere bavuga ko izo ngamba zibangamiye umutekano zimeze nk'ikintu cyubara hejuru y'igihugu cya Congo ni nk'uko waba wicaye nk'ahantu hari undi muntu kwice ukubara hejuru kubuza no kubona muri diplomasi no kubeshya nayo ho nacyo kibazo bikunze kuvuga ubundi Rwanda ariko nanone tugendeye kubyo Kayikwamba yavuze yabwiye BBC ubundi Rwanda na Congo urabona amafaranga abiri international currencies zikomeye reka tuvuge iyero iyero ni dollar sibyo ubundi FDL yaje kubiyero gute ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda ziri dollar Kika ibi bintu byo muri Congo birimo ibibazo byinshi cyane aba diplomatisi z'ibanga batajya bana bijya himaka ante in fact nicyo nakubwiraga ubwo gusenya FDL for instance ntabwo bigomba ingurane ya yose yari ke nkurikira neza gusenya FDL umutwe ushinzwe genocide mu kindi gihugu sibyo bije kuza no gute balance ariko ziko Congo buri irimo kugenda ingatere ziko Congo irimo kwizamura mu mafuti yayo amahanga akabyemera reka dufate urugero uri Israel ya ifite experience ya experience in the Holocaust urumva wenda hari itsinda ry'abantu bitwa abanazi babahana wajya kuganira na Israeli ubanje kuyiha precondition yuko igira ikintu ikora kugira ngo ugire ikintu ikora ku munazi hakaba Afurika twabaye dute kubaba muhuza yaba ni Afurika yaba Rwanda urumva ndavuga u Rwanda urumva turimo byaje kugenda gute kugira ngo Congo nivuga FDL urumva u Rwanda nivuga FDL Congo isubiza ingamba z'ubwirinzi ubundi ibyo byaje kuba ntaho byagaragaye ibyo byaje kuba exchangeable money urumva gute urabona kuko FDL yaje guhabwa valeur gute kuburyo yaguranwa ikintu gikomeye ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda in fact bikurikire neza FDL ni ikibazo ariko ikintu kugira ngo FDL ikorweho u Rwanda rubanza rwe wiki urumva upfukame ukuye n'ubwirinzi bwabo kandi FDL yagombye kuba umutwe ufatwa imyanzuro urumva ugasenywa without any condition bakawusenya nta kindi kintu kigende ibindi bikaza nyuma urumva u Rwanda no kuvuga ngo muri iki kibazo niba atari uburyarya bw'ibihugu urusa nk'urwabaye urwabaye hambo urujya munsi y'urushinge rwagakoze iki kuri FDL hari ko nta kintu tuvugana about FDL urumva ibanze iveho urumva tuganire ku zindi ngamba tuganire ku bundi buzima kuri FDL irashubwa genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda genocide cyaha cyakorewe isi yose Rwanda included birumvikana turimo kujyana none umuhuza Angola ini Afrikani byaje kugenda gute ngo abantu bajya ku meza kuko ndakubwira impamvu mvuga ibi ngibi byaje kugenda gute kugira ngo abantu bajya ku meza urabona ukuntu meze gute ikiganza hano hari FDL na hari ingamba z'ubwirinzi ingamba z'ubwirinzi bw'igihugu ni ikintu gikomeye cyane gifite valeur iremereye cyane FDL ibe mone ibi faranga ibi kintu cyo ku exchanginga kuri table urumva FDL mu byukuri hatari uburyo wabona ko hari abantu bayishyira ku meza idakwiriye FDL ikwiye kubiraswa itagicibwa imanza nta rubanza ikwiye nta handi hantu bakwiye kwicisha ibintu birimo genocide kwirasaho ibintu birimo genocide na negotiation zizamo Congo yabikora kongo itabikora kuko genocide cyaha cyakorewe se urumva none se ubungubu igihugu cyagira ati niba ari Bolivia niba ari Merezia niba ari Seychelles niba ari iki kigacumbikira wenda tufata urugero nubwo ntabwo ngari kayida mu ntango na bajenosideri kigacumbikira uwo mutwe kikumvikana na Amerika uri iki do kongo ikwiye kuba yaremeye yuko FDL ku butaka bwayo sibyo ubwabyo bikwiye u Rwanda rwanabiregera kandi igihugu ubu ngubu cyemera ko gifite abantu remnants bakoze genocide urumva none kirimo kwigira ibyo gishatse byose bintu nk'ibyo ngibyo urumva kuki ibyivuga u Rwanda rutabikora ntabwo rubiba ni ikibazo gikomeye kuko ya diplomasi judiciaire igomba gukora mu Rwanda ariko ibintu babiha Olivier Nduhungirehe gusa abo mu butabera ntacyo babikoraho turi kumwe mubone wenda aho kugira ngo ahubwo mu butabera bw'u Rwanda bahaguruke nabo bakore ibigendana n'amategeko bakore ibigendana n'amategeko mpuzamahanga ahubwo Constant Mutamba niwe ugenda ushinzwe iby'ubutabera bwa kwakajya gutukana mu magereza kwaba ari gutsindwa ku Rwanda kuri iyo ngingo u Rwanda ntabwo nabyita gutsindwa ariko u Rwanda rufite diplomasi irimo amayeri menshi amacenga menshi urumva ku buryo cyereka nk'uwaguha ibirineti bizumiga ntabwo ujya ureba ibintu u Rwanda rukora kuri ya dosiye ukavuga se u Rwanda
rwacitse nige kubera pressure z'amahanga ese Rwanda ni ugucengana na Kongo kugira ngo nayo ibanze yite mu kagozi yuko yambikanye impeta na FDL maze akizakurikiraho uruzakigene nyuma ese kuko byose ni amayeri kubareka bakabanza bakamera ko bakabanza bakabyemera bakabara na FDL bakabanza bakagera gute bagasinya hanyuma nyuma bakazagaruka bavuga bati do aha bati kubura Kongo yishyize mu kagozi iramanitse gutyo ariko Rwanda na bwo bimenyetso bimaze kugira so mu yandi magambo ibi bintu bibera muri Rwanda ni ibintu byo kurebesha amaso y'abahanga bakareba none urabona Tanzania yavuga ngo Rwanda rugane na FDL bya cyakigwete byateje saga sibyo yego buriya na Kongo ya Tshisekedi kuri ubu ngubu mu bitekerezo bibi bitekereza ba barundi n'abantu nkabo ngaho ngo baganire ariko nabonye na FDL ubwa byisabira nyine ubona ko hari isi yashatse kugeza abene iyo mikino kandi wa mugana kubwira imikino igihugu kibitabanaza kitazana kuri Israel ni example natanze kandi ziri typique urumva ariko Derek urabona kuba u Rwanda rusigara ruvuga umute uruvuga FDL Kongo bitse Kongo nayo ikavuga kuti turayirasa tubanje guhindura bakaravuga ibyo bintu biri harmonized no kuba ngo ni ibintu bigendana de façon horizontale urabona u Rwanda cyari ikintu rukuye kwemera kugira FDL iba ikivunjanyo cy'ubwirinzi bw'u Rwanda hatabayemo kata za kidiplomasi ngo umwe waza gucome ku mutego nda gucome kundi urumva rwose mbabare cyane kubivuga gutyo n'abo dukurikije mbabare bikaba birimo kuregeza byaba ari mistake u Rwanda rurimo gukora FDL yagombye kuraswa without any condition urumva ibindi bikaza nyuma reka ngingo tuyirekure mu karere mu gihugu cy'u Burundi kuwa mbere nubundi ngira ngo ni kuwa kabiri twumvisha amakuru avuga yuko umuvugizi w'igisirikare cyo umuvugizi Red Tabara yavugaga yuko yarashinga buzu Burundi ku buryo bukomeye cyane hanyuma nyuma yaho umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi yavuze ko iryo tangazo ryo kuwa kabiri ry'umutwe wa Red Tabara wigambye kwica abasirikare b'u Burundi rigizwe n'ibinyoma gusa kandi ko uwo mutwe uvuga ko ibyo uvuga ibyo iyo umaze gutakaza bikomeye cyane mu mirwano kuva mu kwezi gushize usubikiye aho ngaho no kuvuga ngo tumaze iminsi tubona amakuru kuko twe dukora mu international relations twe goya tumenya amakuru atandukanye yego ni ikintu gikomeye cyane kandi gishobora guca ucunde ubutegetsi bw'u Burundi no kubuhungabanya hane haramuka hamenyekanye bikagira fact zihagije yuko Red Tabara urumva ari proxy ari umutwe ukorera hanze w'ubutasi bw'u Burundi wo guhungabanya u Burundi bushaka wese kuba ngo Red Tabara bitangiye kuvugwa ko yashinzwe nande by'ukuri ifite ahantu bashinze Red Tabara bashaka ko irwanya u Burundi ariko ubundi bagira gute bura n'abantu kuyifungura do abarundi bagenda bayinjiramo urumva bayisenya kuza kugera ku rwego ihindutse yaho bagiye boherezamo abantu urumva bo kugenda bayica intege muri Kongo nkuvuga ngo bakoze swap Red Tabara yashinzwe ishinzwe kurwanya u Burundi ihinduka ahubwo igikoresho cy'u Burundi kandi guma yitwa Red Tabara igisiga cy'ubundi cyagiye n'ubutasi bwabo bajya bayidipa abarundi bararenze utazara bakinisha ibyo by'ubutasi nabo ntabwo bari hasi barayinjiriye muri Kongo bayinjiramo pakujya bayidisoluvize iza gusigara imbaraga bashyizemo ari izina gusa zigaranzuye abayishinze urumva bashyiramo n'amafaranga na buri kimwe cyose na nina mpamvu gushyize twigeze ntabwo rero twabivuganye higeze kugaragara amakuru yuko leta y'u Burundi yagiye yohereza insoresore mu nkambi z'impunzi mu Rwanda ngo zitwe ko zihunze yego ziba muri ubwo buzima urumva donc yitwa impunzi niyo ashaka afata ukwezi kumwe 2016 ariko rero ngo ageze muri registro y'impunzi mu Rwanda no mu bihugu by'ibiyaga bigari afate n'ikarita y'impunzi azaponyoka aho hantu ajya no kuri tere muri Congo ajya no kuri tere hariho hose nubwo yajya mu yinga akafatirwa ariko ari kuri cope nande na leta yego bavuga ati muri byo tujya tuvuga u Rwanda rwohereje dore n'amakarita yawe dore na buri kimwe cyose baturutse mu Rwanda uwo ngo ni umu interview wamuhereje azavuga muki azavuga ko aterezwaga mu kinigi ko aterezwaga hose igisike u Burundi ni igihugu kirenze mu kakare bro tuzakibona kuri iyi hanyuma se ntabwo ikintu bakimera bivuze ngo ibyo barimo rero niyo mpamvu naguciye mu ntuza ibyo barimo ni prank kubera ko hamaze iminsi ibyo birimo kuvumburwa ko Red Tabara ari progress y'igihugu gisigaye cy'u Burundi icyo bagiye kwita sifayinga n'ikiri bongeramo imbaraga no gushinjanya kurasana twabije twagize gute twa bishende bagira ngo bikomeze kugaragara ko ntaho bahuriye ko ntaho bahuriye okay
urumva uribuka igitero cyabereye majyepfo y'Burundi agana ku Burundi u Rwanda rugatanga rukagira icyo kivugaho urende tabareka itambika statement y'u Rwanda u Rwanda ngo rwabeshye ngo namakuru gutase ufite ahagije ngo n'ikindi kineke yego none se koko ni Burundi bushinja leta y'u Rwanda gufashwa ngo urende taba urende taba yagiye kubeshyuza u Rwanda gute ku makuru gutase rufite iyo polemike yavuye ariko buriya Burundi bavuze ati aha niho akora akazi sha aho mwitware gutya ndumukubize kugenda gutya byukuri rende itabara aba ntabwo wapfa kubyumva nyine abantu dufite muri iki gihe babura dukurikira bavuga bidashoboka kubutwa kutumutwenyesha ishyamba kandi ukorera igihugu ariko nuko bemeza rende itabara sinu muyaga bigari kugira ngo nibashaka kwica abanyamurenge urumva igende rya hafi y'umurenge ibanze bariture akandi gakoryo abarundi bakoze ko kare mu bwenge bwinshi cyangwa bukiye bitewe n'umuntu gupima n'ukuntu bitire rende itabara u Rwanda rende itabara ikajya kwica abanyamurenge bikongera urwango kuri bamwe mu bwoko bw'umurenge bavuga ati murabona aba nange kuvuga ibintu bitari byo kuri noza kuri mikoro urabona aba bantu tubaterezwe mu mvugo isanzwe iri classique na bene wacu nabo duteze bamaze kutwica ubwo no kuvuga ngo barimo barare mu rwango hagati y'abakabaye ari bene wabo w'u Rwanda oya n'ubyukuri n'ushaka kubivuga mu mazina yacu ushiye kuvuga ko abanyamurenge bafite inkomoko mu Rwanda nubwo y'abakongomani nubanza utabuciye nk'amabere ni na benshi bari mu Rwanda kandi babaye abanyarwanda ntabwo mbona ko wenda icyo gitere kintu umuntu yavuga ngo meya kupa burya isano muzi ntabwo ibura urumva kandi icyo ntacyo itwaye isi yose niko yubatse sasa urumva Abarundi rero icyo baragikoze nibashaka ahantu kandi si icyo gusa bagezeho kuko na mbere abo bagiye gusenya leta itabara kugira ngo bayihinduremo ikorera u Burundi bishe benshi bayigezemo badacyuye benshi rega ashobora kuzana mu gitero Burundi ariko akuzaniye Burundi kandi wari kuri mission yarahindutse na komanda wawe ati nimwakire agasubira akazana n'undi bivuze ngo ibitubona rero baratubeshya baratubeshya nta leta nta leta bari rwanyu Burundi cyangwa hari leta dutabara ibyi wapi harimwe nta nimwe ibyo yo arimo gusoma numvaga rwose umwe nk'umuntu urimo kumusetsa ntabwo bishoboka bibi ubwo niyo hari leta dutabara imwe iyo ni y'Abarundi gusa mu kwezi gushize mu duce tw'intara ya Kivu y'Amajyepfo havugaga imirwano ikomeye hagati y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zifatanyije n'iz'u Burundi ndetse n'imitwe y'inyeshyamba itandukanye ikorera muri ako gace irimo na Leta Tabara irwanya Leta y'u Burundi cyangwa kuko cyanditse uyu munsi rero uyu mutwe nawo wasohoye itangazo n'ubwo ko wishe abasirikare bagera ku 9 b'u Burundi ndetse n'umukuru wabo w'ipeti rya koloneli mu mirwano yabaye ku wa mbere mu gace ka Rubwembwe Kawundi koloneli bamita koloneli afite peti rya koloneli ntabwo bavuze izina ryo bihorera abo ngaho batunze aducenge bagire gute ese ubwo ruzi ko ari ukuntu ibihugu bishobora kohereza umuntu byabuze uko byikura bakajya kwicirwa ahantu ngo ayigwe muri operation nk'u Burundi bukamwohereza bakamugushamo na mbusha leta bakamwica babubona kumufunga ntacyo bizabagezaho mwana Ederick winde wa gutyo ukuntu isi yubatse urumva ukuntu isi yubatse uko tuyibona ntabwo arizo nkingi ziyubatse tubona amarangi nka byabindi Paul yavuze ngo abantu babona ngo imva zisize amarangi ngo ni iki ngari ngo ndani yazo ngo yarafite terimine ni utugufwa tw'abapfu urumva isi nuko imeze ifite make up ariko mbere nta kintu kibereyemo no nta kandi gakuri itaruzi leta tabara ishingwa muri uwo muzi wayo ko yagiye izamuka bavuga ko nubwo nashaka kubyinjiramo cyane bavuga ko hari yashibukanye icyizere cyinshi cyo kurwanya CNDD FDD ariko abantu barabaza nka moderate bashaka kurwanya CNDD FDD ishaje bararangiye hafi ya bose n'ikimenyimenyi n'ariya maradiyo yatwikiwe muri kudeta y'u Burundi ari mu bintu byari bihangayitse CNDD FDD kuki kudeta yabaye bakajya gutwika amaradiyo privé ni utuntu twinshi ko batagiye kuri radiyo y'igihugu mu gusoza reka dusoze kino kiganiro noneho turebe umutekano muri rusange urakoresha amasegonda ariko umutekano muri rusange mu karere tuvuge ko umeze ute by'umwihariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutekano muri rusange utangiye wigora international super powers abanyamu bashaka ku isi bashaka kubaka inkuta hagati y'ibihugu mu karere k'ibiyaga bigari nk'uko bazubatse hagati ya Pakistan na India hagati ya Korea zombi urumva barabishaka no hagati y'u Rwanda na Kongo baragiye bareba icyo gifuti na hagati y'Ubudage bwombi cyabaye ku isi yose gisiga hano mu biyaga bigari Marisha reka ngushimire dushimire n'abadukurikiye kuva ku munota wa mbere kugera kuri uyu munota iyi ni Kakisa 27 TV gende Derek Mugabo uriya ni Marisha kuri Kigali Voice TV cyangwa icyo ushaka kubwira
abanyarwanda na gukora subscribe ni like share na comment n'ibyo dukunda kuvuga no kuduha ibitekerezo nimero zacu ziba ziriho nta birenze n'ibyo ngibyo reka turashimire mwese mugira ibihe byiza asatsa.